Mumenyeshe ko mushiki wanjye adashyingirwa isibo y'abasore bangana gutya, harimo n'abafite uruhara, ntabwo mbyemera. Dawe rwose, nyereka uwo musore, umukure muri aya masibo angana gutya kugira ngo tumubone. Databuja Safari, ndagira ngo nsabe abasore banjye batere intambwe eshatu basubira inyuma, eshatu musubira inyuma, kugira ngo databuja babone. Uje nawe nukorega subira inyuma, databuja akubone. Yeee, umuhungu wawe ati ntabwo yashyingira umukobwa wanyu koperative. Wa mugari nibyo byamuteye ubwoba, ariko ntaduteranye. Yahoze avuga ngo abo basore bose bakubye urugondo ku mukobwa wawe, ntabwo uwo mugongo yazawubona. Ariko ndagira ngo wigire hafi, unyegere, wigire ejuru, wongere unsange, wongere unsange. Uyansanga kuko njye nawe nabibonye turenda kuba ba mwana, ariko ntitukitane ba mwana, bizajya bivugwa n'abatureba, twebwe mu mitima ari ubucuti. Yego. Ndashaka musange. Ndashaka musange. Koperative niyo irimo musange, yitwa Bandayishimiye bose. Reka da. Ndashaka noneho twitiranwa witwe. Uwo mwitiranwa rero, icyo bivuze rero, abo bose umuhungu wacu bose ni yaratojwe. Bayijene. Yaratojwe. Kandi nk'uko yavuze isibo, hari abamutwaza imyambi, hari abamutwaza imvumba, bityo rero bakaba bari hafi, batozanywe mu itorero rimwe, kugira ngo nsabe. Sibigira benshi aba mu isibo ya kabiri. Aba mu isibo ya mbere. Ya mbere najya imbere. Ndagira ngo rero ajye imbere, yigire imbere, atere intambwe yigire imbere, hanyuma umuramutse. Hanyuma rero nuza kumuramutsa ukumva afite indwara, hari indwara y'imbavu zitareshya, iyo ndwara niyo yo ntabwo kuyivura. Ziringaniye neza. Urumva n'umutima we Twebwe utinda. Dusenze imbavu zirakira. Uruza Niba kumva namwe n'umutima we mwarasenze, ndabyumva neza. N'umuhorero aza kumva umutima we Ngaho nakomeze najya imbere reka. Ubutaka bw'i Muhanga iyo Dukunda abantu bwatashywe batera imbere vuba. Hanyuma agusange. Ntacyo, reka musange abana, dusanga ababyeyi tukabatoza umuco. Ntacyo, naze duhurire turebe ko nawe ari intore yatojwe neza. Amazina yitwa Ndayishimiye. Amashyi n'impundu, amashyi n'impundu. Bati uyu ni we Eugene, uyu ni umusore rwose.